Mwiriweho abafatanyabikorwa beza. Uyu munsi rero twongeye guteranira hano kugira ngo mudufashe nk'uko dusanzwe dufatanya muri aka kazi ko gukumira ibyaha, aho dufatanya kugeza ubutumwa ku baturage, aha ibyaha bitandukanye. Nk'uko rero mumaze kubona, bariya bantu bakekwaho ibyaha, ubutumwa bw'uyu munsi turibanda ku binyobwa, inzoga, abantu bagenda biyitirira inzoga z'abantu mu nganda runaka zizwi, hanyuma bakazitirira, bakazipirata, bimwe bita kuzipirata, bakavangamo ibintu bitujuje ubuziranenge, barangiza bakazishyira ku isoko, abantu bakazinywa. Akaba ari ibintu tugira ngo tubahe ubutumwa, mugende mubwire abaturage birinde ibi bikorwa. Nyuma y'uko hamenyekanye amakuru ko hari abantu bigana inzoga, cyane mwazibonye n'inzoga z'amarikeri, hakoreshejwe ibirango by'izindi nganda cyangwa se by'abandi bantu, inganda zizwi, RIB yakoze iperereza, hafatwa abantu 10, harimo batatu biganaga izi nzoga za liqueur, abandi barindwi akaba ari abafatanyacyaha cyangwa se ari ibyitso byabo. Ibyafashwe rero byarapimwe dufatanyije na Rwanda FDA. Dr Eric araza kubibasobanurira cyane ashingiye kuri résultat cyangwa se kuri résultat zavuye muri laboratoire bapimye biriya bintu bikoreshwa. Nk'uko nabivuze, hafashwe abantu 10, batatu ari bo bakora umunsi ku wundi, abandi barindwi ari ibyitso byabo, bakaba barafashwe mu bihe bitandukanye by'ukwezi k'Ukwakira muri uyu mwaka. Abafashwe rero, uwa mbere akaba ari nawe ntavuga ngo niwe kizigenza muri iki gikorwa, yitwa Nshimiyimana Turahirwa Albert w'imyaka 40. Uyu twavuga ko ari we nyiri business, nubwo hari abandi bafatanyije, ariko niwe ufitemo igishoro kinini. Yigana buriya bwoko bw'inzoga bwose mwabonye hariya za liqueur, akigana akurikije inzoga ziri ku isoko z'abantu babifitiye ibyangombwa. Yafataga produits zitandukanye, turaza kuzisobanura, hanyuma akazivangavanga, akakuramo icyo nakwita ngo icyakwitwa inzoga, noneho agashyiraho ibirango, agashyiraho na n'iriya bita itembure y'umusoro kugira ngo igicuruzwa kigaragare nk'icyasoze. Uwa kabiri rero yitwa Niyo Niringiye Jean d'Amour w'imyaka 24. Uyu nawe akaba yarafatanyaga na Nshimiyimana. Hakaba na Ndayambaje François w'imyaka 41, nawe akaba ari icyitso cya Nshimiyimana, kuko mu ngo zabo hagiye hafatirwamo bimwe muri biriya bikoresho. Uwa kane ni Hakizimana Jean Paul w'imyaka 36, nawe yafatanyaga na Niyo Niringiye Jean d'Amour, aho nabo bakoraga ibi bikorwa. Umurinda Abdu nawe ni icyitso, iwe mu rugo hasanzwe bimwe muri biriya bikoresho mubona hariya. Bimenyimana Samuel nawe ni icyitso, yafatanywe bimwe muri biriya bikoresho yabaga bibitse. Nibishaka Vital imyaka 39, iwe mu rugo nawe hasanzwe bimwe muri biriya bikoresho. Musangamfura Sirasi nawe ni icyitso, nawe mu rugo iwe hafatiwe biriya bikoresho. Nsanzimana Gerard, uyu we akaba afite umwihariko wo kuba afite uruganda rukora urwagwa. Uyu we rero, uruhare rwe muri ibi bikorwa, we ajya kuri Rwanda Revenue Authority agasaba mu buryo bwemewe, agasaba iyo bita itembure y'umusoro, tax stamp, ziriya mwabonye, ziriya ziri kuri ruro, turaza kuzibereka. Akazisaba mu izina ry'uruganda rwe rukora urwagwa, yarangiza akaza akazigurisha aba bantu, bakazishyira kuri ibi, ndatinya no kubyita ibinyobwa, kuko nimuza kumva composition yabyo, ntabwo ari ibintu byagenewe kunyobwa. Bangiza bakabishyiraho, bagafunga noneho ikinyobwa, bagashyiraho na ziriya etiketi, ikinyobwa kikagaragara nk'aho ari ikinyobwa cyujuje ubuziranenge ndetse cyasoze. Kuko murabizi, izo itembure y'umusoro urayigura kuri Rwanda Revenue, bakayiguha, bakayishyira no muri system nk'umuntu uzasora. Rero kuyifata yaguzwe n'uruganda ruzwi rukora urwagwa, harangiza ugasanga zashyizwe ku bindi bintu, bigashyirwa ku isoko, ibyo nabyo urumva ni ibyaha bihanwa n'amategeko, cyane cyane biba biganisha kunyereza umusoro. Undi wa 10 mu bakurikiranywe, mu bakekwaho, ni Uwimana Claudette. Nawe afite umwihariko kuba ari umukuru w'isibo, mutwara sibo wakodeshaga aba bantu aho ibi babikoraga mu nzu ye akodesha, bamuha n'amafaranga menshi, aryumaho araceceka. Ibi ngibi tukaba turi buze kugenera ubutumwa abayobozi b'inzego z'ibanze, kuko biragaragara ko umuyobozi nk'uyu nguyu atari we muyobozi wifuzwa muri iki gihugu. Abafashwe rero bafatiwe mu Karere ka Gasabo, Umurenge wa Gisozi, Akagari ka Musezero, mu Mudugudu wa Gasharu, akaba ariho bakoreraga, bari bafite ibyo nakwita uruganda. Bakaba bafungiye kuri sitasiyo ya Rusororo n'iya Kimironko. Ikidasanzwe rero cyagaragaye muri iyi operation harimo guha ruswa umugenzacyaha. Ikigaragaza uburemere bw'ibi bikorwa bakora bifite kubera amafaranga arimo, muri operation yo gufata aba bakekwa, uwitwa Nshimiyimana Turahirwa Albert, akaba ari nawe nk'uko nababwiye ufite uruhare runini, akaba ari we kizigenza, niko namwita muri iyi case, yahaye ruswa umugenzacyaha wa RIB ngo amurekure adakurikiranwa ubwo yari amaze gufatwa. Yamuhaye amafaranga kuri MoMo, yamuhaye 3,400,000 kuri MoMo, biranga, agerageza kumwongera andi 1,441,000 cash, yatanga cash, nabwo umugenzacyaha aranga, atanga amakuru ku bamukuriye, arafatwa. Muri make yamuhaye 4,841 n'ibihumbi 4,841,000 muri miliyoni 7 yari yamwemereye. Izo nizo yahise amuha, amubwira ko yamwemereye miliyoni 7, amubwira ati: "Ndaba nguha aya ngaya, ayandi nundekura ndayaguha." Umugenzacyaha arabyanga kubw'indangagaciro batozwa, atanga amakuru, uyu mugabo arafatwa, haba hiyongereho ikindi cyaha cya ruswa. Ibi bikorwa n'ubundi ntaho bitanira na ruswa. Nicyo mbabwira ko niba umuyobozi w'inzego z'ibanze aceceka, ibikorwa nk'ibi ngibi ntabwo ari ibikorwa wakora muri karitsiye ngo ntibimenyekane. Niba bikorwa bagaceceka, haba harimo involvement ya ruswa. Bo ubwabo bivugira ngo baramutamika, baravuga ngo buriya ngo baramutamitse. Kumutamika ni ukuvuga ibyo bindi bavuga ngo ntawuvugana. Ubwo rero hiyongereho ikindi cyaha cyo gutanga indonke. Gusa nubwo abantu baba babiseka, ni ibikorwa bigayitse cyane ku bayobozi b'inzego z'ibanze n'undi uwo ari we wese w'Umunyarwanda. Nimuza kumva ibipimo byavuyemo hariya, biteye ubwoba, ntabwo ari ibintu byagenewe kujya mu mubiri w'umuntu. Agaciro rero k'ibyafashwe byose hamwe ni ibyafashwe ni miliyoni, agaciro k'ibyafashwe ni 31,335,750, hakaba harimo. N'indonke yatanzwe 4,841,000. Inzoga z'ubwoko butandukanye, litiro, biriya bintu bipirase hariya, litiro 347 zifite agaciro ka 2,600,000, 2,608,500. Hari igitangaje, hari imifuniko, pièces 1,139 zifite agaciro ka 27,800,000. Na ziriya izo twakwita itembure ya Rwanda Revenue nayo tungana n'40,930 zifite agaciro ka 1,023,250. Ziriya timbre yaraziguze, arazigurisha. Ibyo nibyo ni agaciro k'ibyafatiriwe. Rero aba bantu uko ari 10, ibyaha bakurikiranyweho ibyaha bine. Icya mbere ni ugutanga indonke izwi nka ruswa, icyaha cyo kunyereza umusoro, icyaha cy'iyigana, forgery, guha umuntu ikintu gishobora kwica cyangwa gushegesha ubuzima. Ibi byaha uko ari bine bihanishwa ibihano bitandukanye. Igihano gito kirimo ni imyaka 7 kugeza ku myaka, igihano gito kirimo ni imyaka 2 kugeza ku myaka 7. Ubwo umucamanza, urukiko ruzabaha ibihano rushingiye ku byaha bazashinjwa. Ibi byaha rero bihanwa n'ingingo zitandukanye z'amategeko. Harimo kwakira indonke, ni icyaha giteganywa n'ingingo ya 4 y'itegeko ryerekeye kurwanya ruswa, aho igihano cyacyo ari hagati y'imyaka 5 n'7, hakiyongeraho n'ihazabu yikubye inshuro kuva kuri gatatu kugeza kuri gatanu z'agaciro k'indonke yatanze. Icyaha cya kabiri, icyaha cyo kunyereza umusoro, ni icyaha giteganywa n'ingingo ya 87 y'itegeko rigena uburyo bw'isoreshwa. Igihano ni hagati y'imyaka 2 n'imyaka 5 y'igifungo. Icyaha cy'iyigana, forgery, icyaha giteganywa n'ingingo ya 261 y'itegeko rigamije kurengera umutungo bwite mu by'ubwenge. Igihano kiri hagati y'imyaka 3 n'imyaka 5 y'igifungo, hakiyongeraho n'ihazabu y'amafaranga hagati ya miliyoni 3 na miliyoni 5. Guha umuntu ikintu gishobora kwica cyangwa gushegesha umubiri ni icyaha giteganywa n'ingingo ya 115 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Igihano cyabyo ni igifungo kiri hagati y'imyaka 2 ariko kitarenze imyaka 3, n'ihazabu y'300,000 ariko atarenze 500,000. Uburyo bakoramo ibi byaha, uwitwa Nshimiyimana Turahirwa Albert, niyo niringiye Jean d'Amour na Ndayambaje François bifashisha ethanol yifashishwa mu gukora inzoga, araza kubibasobanura neza, bakavanga n'inzoga n'isukari n'imisemburo hariya na za flavor, bagashyira mu macupa ama flavor. Hariya hari ama flavor, ubwo ni ibitanga impumuro bishingiye n'icyo ashaka kwigana, bagapfundikira, bagashyiraho ikirango, bashyira mu icupa, bagapfundikira, bagashyiraho ibirango, barangiza bagashyiraho n'itembure y'umusoro, bakajyana ku isoko, bakaranguza. Ugasanga rero bamwe banywa b'inzoga nabo bavuga ngo bagiye kunywera ngo ku kiranguzo, bakajya ku kiranguzo. Izi ngizi urumva bazimanura ibiciro kugira ngo zigurwe, nta misoro baba batanze, bikagira ndetse n'ingaruka kuri ba bandi baba babisoreye. Abantu rero ugasanga barizihirwa ngo baranywera ku kiranguzo, batazi ko bari kunywa biriya bintu. Mbere y'uko wenda dukomeza, nagira ngo mbanze mbereke biriya bintu ibyo ari byo, hanyuma ahite. Nawe ababwira ingaruka ibi bikorwa bifite ku mubiri. So, mwiriwe neza. Kugira ngo twatangirana, nk'uko mwagiye mubyumva bisobanurwa, inzoga murabona ko yitwa Ingwe. Ikorwa n'uruganda rwitwa NBG, kandi mu bantu bose berekanye hano bazifatanywe, nta n'umwe uhagarariye NBG cyangwa umukozi wa NBG. Ni ukuvuga ngo ibyo bakoraga ni ukwigana inzoga z'abandi bakazishyira mu yandi macupa. Hari ya Inguvu nigeze kubona, hari ya Gabi, ni inganda zizwi zaho, ibyangombwa zigenewe, ariko noneho ugasanga hari abandi bantu barimo gukoresha amazina y'izo nganda zizwi kugira ngo bakore ibindi binyobwa tutazi niba byitwa ibinyobwa nk'uko bababwiye. So muri makeya ni ugufata product z'abandi bantu ukaziyitirira ugamije kuzana inyungu. So ngira ngo ibindi bintu ndaza kubisobanura mbabwira ibyavuyemo, kuko twafashe impagararizi ya bino byose tujya kuzipima. Ndaza kubabwira muri makeya ibyavuyemo. Ibi ni alcohol. Alcohol ni kimwe mu bintu bikoreshwa mu nzoga zisembuye. Nizo bongeramo, birasanzwe, ariko iyo washyizemo ku gipimo kirenze icyemewe nabwo biba atari byo. So ndaza kubabwira bimwe mu ngaruka bishobora gutera ku buzima bitewe n'ingano ya ethanol washyize mu kinyobwa, ariko iriya nayo ni ethanol. Ibi rero nabyo ni amaflavor atandukanye bituma inzoga igira impumuro cyangwa se uburyohe. Cyangwa uburyohe mu kanwa bitewe n'iyo bari kwigana. Hano harimo amafu, aya mafu ni za catalyseur, yego. Hanyuma rero n'ikindi nababwiraga, izi murabona ni za zindi bita itembure ya Rwanda Revenue. Urabona iyo agafashe atya, agashyira, tuvuge, ku icupa ripfundikiye hano, agashyiraho atya, biba bigaragaza. Twese iyo tubonye itembure nk'iyi ngiyi tuba tuzi neza iyi ni itembure y'umusoro, tuba tuzi neza ko iki kintu bakidekaraye, bakimenyekanishije muri Rwanda Revenue. Ibi ngibi aba ari ukugira ngo ukibona wese abone ko cyasoze. Ni uburyo bwo kugira ngo bihishe inyuma y'ibi bikorwa, ntibigaragare, ntihagire ubakeka. Ariko icyo twababwira ni uko inzego z'umutekano, inzego z'ubugenzacyaha, tufatanyije na Rwanda FDA, ntabwo tuzaborohera, tuzaguma tubarwanya. Urabona izi ni za ruro za sticker. Agira icyo akomoraho, akayomora, agashyira ku icupa bijyanye. Wowe ntabwo warabuka, urabibona. Noneho urabona hano izi ni stickers, ni labels ziriho n'ikirangantego cya Rwanda FDA, ku buryo abantu basabwa kujya baba maso, bakitegereza. Ngira ngo muri make ni ubu buryo twabisobanuramo. Muradufasha gutanga ubutumwa, abantu kujya bashishoza. Noneho reka dusubire hariya. Okay, mwongeye kwirirwa nanone. Nagira ngo nshimire urwego rwa RIB ku mikoranire myiza dukomeje gukoranamo, kandi bizakomeza. Ikindi. Twigeze komoza kuri biriya bintu bya tax stickers. Ziriya tax stickers, nagira ngo mbabwire ko kugira ngo inganda zizihabwe tuba twakoranye na Rwanda Revenue. So bivuze ngo tax stickers inganda zihabwa ni uko tuba twabikoranye na Rwanda Revenue, natwe twemeje ko ibinyobwa bimeze neza. Ni ukuvuga rero ngo kujya kwigana ibinyobwa ukongeraho stickers za Rwanda Revenue, nabyo uwakoze amakosa kandi wanakoze n'amakosa ku nzoga. Rero dukorana na na RIB, twafashe impagararizi zitandukanye, hanyuma tuzitwara muri laboratoire. Ikigo cy'ubuziranenge, kimwe muri serivisi gitanga ni uko tugira laboratoire idufasha gupima ibyo tureberera kugira ngo twemeze ko byujuje cyangwa se bituje ubuziranenge. Icyo nshaka kuvuga ni uko amakuru ngiye kuvuga hano ntabwo ari amakuru yagendewe ku jisho, ntabwo ari ibintu bitatwawe muri laboratoire ngo bisuzumwe by'ukuri. Twafashe impagararizi turapima. Rero mu mpagararizi twafashe, twasanze hari ibinyabutabire by'ubwoko bune. Harimo ubwoko bubiri bwa acid, imwe yitwa acetic, indi yitwa volatile. Hakabamo n'ubwoko bubiri bwa alcohol, imwe ni iriya twahoze tubereka yitwa ethanol, indi ni iyitwa methanol. Ethanol na methanol ndaza kubisobanura. Muri ziriya acide ebyiri navuze, zihuje ibimenyetso, zihuje n'ingaruka zigira ku muntu wanyweye ikinyobwa kirimo ibyo binyabutabire. Icya mbere ni ukugira ibibazo mu rwungano ngogozi. Mu rwungano ngogozi ni uko acide, murabizi, niyo imenetse ku mwenda uhita ucika. Nicyo kimwe rero n'iyo wayifashe, icyo kinyobwa kirimo iyo acide, bigira ingaruka mu nda, mu gifu, mu myanya y'ubuhumekero, mu muhogo, aho biciye hose bikagenda bitwika. So ni ukuvuga ngo ni ikinyabutabire kitari cyiza mu biribwa cyangwa se ibinyobwa bifatwa n'abantu. Ikindi kintu mu ngaruka ishobora guterwa no gufata icyo kinyobwa ni uko gituma amenyo, iyo ukomeje kubifata igihe kirekire, iryinyo rigenda rigabanuka kugeza rishize. Ni ukuvuga ngo rigenda rivunguka gake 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 kugeza rishize. Ikindi, mwumvise ko mu bikorwa muri ziriya nzoga harimo n'isukari. So iyo wihewe n'ino alcohol, bituma umuntu uyinywa ibipimo bye by'isukari bizamuka. Iyo ibipimo by'isukari bizamutse mu mubiri w'umuntu, murabizi indwara ishobora gutera za diyabete. Mujya mwumva diabetes ishobora kugira complications, igatera indwara z'umutima. Indwara z'umutima zaba zahura n'iyo diabetes, bitewe n'igihe zimaze n'imiti umuntu afata avura izo ndwara, bikaba byanaviramo n'indwara ya kanseri. Ikindi kintu gihuriweho na za acide z'ubwoko bubiri navuze ni ireme ry'amagufwa. Sinzi niba muzi, mwari mwabona igufa ry'umuntu mukuru n'igufa ry'umwana. Igufa ry'umwana kugira ngo urivune, ndavuga ingimbi, umwana w'umusore n'umusaza, riba rikomeye. Mu gihe ry'umusaza, uko umuntu agenda akura cyangwa agenda asaza, igufa rigenda ryoroha. Biba byatewe n'ikintu bita densité y'igufwa. Riba rifite ireme, rimeze nk'irikomeye cyane kurusha iry'umuntu ukuze. Iyo umuntu rero anywa ikinyobwa kirimo izi acide z'ubwoko bubiri, rya reme ry'igufa rigenda rigabanuka, ku buryo igufa rishobora kuvunika mu buryo bworoshye, ryoroha cyane kurusha uko umuntu muzima yakagombye kuba afite amagufa afite ireme. Icyo ni icyiciro cya mbere cy'ibinyabutabire byabonetse bya acide. Icyiciro cya kabiri ni icya za alcohol zabonetsemo. Iya mbere ni ethanol, ari nayo twerekanye hariya. Ethanol igira ingaruka ebyiri. Hari ingaruka zishobora kuza muri ako kanya, kuva ku munota umuntu ayinywereyeho, cyangwa se umunsi ukurikiyeho, cyangwa se icyumweru, ariko munsi y'amezi 6. Izo ngaruka rero ni izi ngizi. Icya mbere ni uko imifatire y'ibyemezo irahinduka. Ubwo dushatse twanabihuza no gusinda cyangwa se guta ubwenge, bitewe n'uko yafashe inzoga. Tubyumvikaneho neza, iriya ethanol iremewe gukoreshwa, ariko se ikoreshwa mu bipimo bingana gute? Buriya mu nzoga zose turekura, twemerera kujya ku isoko, ni uko tuba twemeranijwe n'ibipimo banditse. Ibipimo bashyize kuri label bihura n'ibipimo twavanye muri laboratoire. Abashaka gukora amakosa akenshi batwereka ibipimo byemewe, ariko ibirimo imbere. Ubona ari uko wapimye bikaba biri hejuru. Icyo ngicyo, icyo twabonye bakunda kubikorera ni uko baba bashaka ngo umuntu akoreshe amafaranga make ariko agere ku kigenderewe mu gihe gito. Sinzi niba mubyumva. Iyo umuntu anywa inzoga ni ukugira ngo noneho urumva, ni ukuvuga ngo wa muntu iyo yatubeshye ngo harimo ethanol ya 5% kuri label, kuri étiquette, ariko mu nzoga mo imbere agashyiramo 18, ni ukuvuga ngo wa wundi wari gufata amacupa atatu kugira ngo asinde arakoresha icupa rimwe kuko ethanol yazamutse. Nicyo baba bagamije akenshi. So ni ukuvuga ngo bituma imitekerereze no mu gufata ibyemezo bidakunda. Ni ukuvuga ngo niba ntwaye imodoka nkajya gufata icyemezo cyo gufata feri ako kanya nasinze, ntabwo byakunda. Ni ukuvuga ngo icyo gihe biba byaffectinze ubuzima muri ubwo buryo. Ikindi cya kabiri, alcohol iyo ibaye nyinshi ihinduka nk'uburozi. Ni nayo mpamvu mu Rwanda dufite itegeko ritemerera ko turenza alcohol irengeje 45. Icyo nacyo ni ikindi. Izo ni mu ngaruka z'igihe gitoya. Mu gihe kirekire rero, ari nabyo tudashobora kumenya vuba na vuba, bisaba igihe kugira ngo tubibone, ni uko ethanol ishobora gutuma umwijima ugira ikibazo. Aha ndagira ngo mbabwire ko buriya umuntu ntabwo afite ingingo zacu zose, ntabwo ariko zifite akamaro kangana. Umwijima uri mu rugingo, zimwe mu ngingo dufite zikomeye ni umwijima, ni umutima, ni impyiko. Ibyo ngira ngo twese turabizi. Impamvu umwijima bawushyira mu ngingo zikomeye ni uko ibyo turya, imiti dufata, buriya ni umwijima ubanza kubigogora kugira ngo bibone gukora akazi kabyo mu mubiri. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ngo iyo umwijima wagize ikibazo, umuti wose ufata uhita uba nk'uburozi, uhita uba toxic, uhita ujya kuri level yo hejuru utakagombye guhabwa kuko umwijima ufite ikibazo. Iyo umuntu afite umwijima, aho kugira ngo bamuhe miligarama 500 za paracetamol, bamuha nk'100 kubera ko umwijima we ufite ikibazo. So ni kugira ngo numvikanishe neza akamaro ko kurinda umwijima ibintu bishobora kuwangiza. Rero ethanol iri hejuru y'ikenewe yangiza umwijima. Ikindi cya kabiri nari nakivuze, ni indwara z'umutima zishobora guterwa n'inzoga. Ariko izo ndwara z'umutima zishobora kuvamo na stroke iyo zageze ku rwego rwo hejuru. Ikindi ni uko indwara zitandura buriya zigenda zihanahana. Ushobora gutangira urwaye diyabete, ko navuze ko isukari izamuka bikangiza umwijima, bigafata umutima, ariko uko bimara igihe na kanseri ziramo. Ikindi cya gatatu giterwa n'indwara no gufata ethanol ni uko ubuzima bwo mu mutwe nabwo buhangirikira, umuntu akagira indwara y'agahinda, akigunga bitewe na za nzoga yafashe. Atazifata ukabona, yazifata ukabona nibwo yatangiye kuba muzima, ariko atazifata ukabona yagize ikibazo, akaba ari nabyo bimupushinga gukomeza azifata. So, iya kane, product ya kane ariyo ethanol yindi babonyemo ni iyitwa methanol. Methanol ni nayo mbi cyane. Impamvu ari mbi ni uko icya mbere ntabwo tuyemerera gukoreshwa mu bintu bakoresha bakora inzoga zisembuye. Ethanol rero twavuze ko yemerewe gukoreshwa ariko mu bipimo byemewe. Methanol yo aho ibera mbi, nta nubwo tunayemera, nubwo yaba ari nkeya ntabwo tuyemera. Impamvu tutayemera rero ni ingaruka itera ku buzima bw'umuntu. Icya mbere ni uko ni uburozi. Aho inyuze hose, yaba imyanya y'ubuhumekero, yaba imikaya, irangiza. Ikindi cya kabiri, itera ubuhumyi. Umuntu wafashe methanol arahuma, keretse iyo agiriwe amahirwe yo kugira ubutabazi bw'ibanze akimara kuyifata bakayimukuramo, nabyo ni ibintu bihenze. Ikindi ni uko yo iyo unayifashe hari igipimo urenze byo uranapfa. Methanol irica. So muri makeya ni ibyo twabonyemo mu binyabutabire bishobora kwangiza ubuzima bw'umuntu. Ariko dufite n'ubutumwa dushaka kubaha mwe muri abafatanyabikorwa bacu. Tubizeramo imbaraga zigera ku bantu benshi kugira ngo dukumire bino bintu. Bano bantu impamvu bakora ni uko babona umuguzi, sibyo? Umuguzi ninde? Ni jyewe, ni wowe, ni abavandimwe bacu, ni ababyeyi bacu, ni abaturanyi, ni abaturarwanda. Mutubashije kudufasha. Tugahagarika icyo kintu cya wa muntu ubifata bwa nyuma, umwe ubinywa, twaba dukoze igikorwa gikomeye cyane. Ubundi butumwa nashaka ko mudufashamo, kandi ndashimira bamwe mu banyamakuru, hari abo tuzi batwegereye. Hari bano bantu, harimo n'abaza batarabona ibyangombwa, ari inganda zihari zitarabona ibyangombwa, bakabegera bakabasaba ko mubafasha kubyamamaza, sibyo? Mujye nyabuneka mubanza mutubaze muti: "Uyu muntu uko yansabye, yanyegereye ngo tumwamamarize, ese ibyo akora byujuje ubuziranenge?" Ndagira ngo nshimire n'uwo munyamakuru watwegereye. Ntabwo ndi bumuvuge amazina, ariko ndibuka ko umwaka ushize yatwegereye atubwira ko yabonye contract, ariko aratubwira ati: "Mungire inama mbyemere." Ariko icyiza cye ni uko umuntu yashaka ko mwamamariza ni umuntu utari bwagere ku rwego rwo gukora ibintu byujuje ubuziranenge. Rero mudufashe dufatikanye kugira ngo turinde Abanyarwanda. Murakoze. Akoze cyane Dr Eric. Ngira ngo abisobanuye neza cyane. Abisobanuye mu buryo buri scientifique. Uburyo buri scientifique ni ukuvuga ngo yerekana ibyavuye muri biriya bintu bapimye. Asoje atanga n'ubutumwa bwiza cyane. Arakoze cyane Dr Eric ku uburyo abisobanuyemo. Urumva ko abisobanuye ashingiye ku bintu bifatika biri scientifique byakoreweho ubushakashatsi. Mwumvise ingaruka zirimo muri ibi bintu, ingaruka ku buzima bw'abantu. Ingaruka zirimo ni nyinshi, ntabwo ari ku buzima bw'abantu gusa, harimo n'ingaruka ku bukungu. Niba aba bantu bakora ibi bintu bitujuje ubuziranenge babishyira ku isoko bikica ubuzima bw'abantu, hari n'imisoro ihagendera, hari imisoro ihagendera. Ni nabyo nababwiye ko ibi bikorwa nk'ibi ngibi n'ibikorwa bya ruswa biba birimo, ibyaha bya ruswa biba birimo. Ntabwo rero tugomba kubyemera ko ibi bintu bigomba kuguma ku isoko cyangwa se tukabihishira ntitujye dutanga amakuru. Ashoje avuga ati: "Rwose abanyamakuru, abafatanyabikorwa, abakoresha imbuga nkoranyambaga, nujya ujya kwamamaza ikintu, nyabuneka jya ubanza ubegere ubaze ati: 'Uyu muntu wampaye contrat yo kwamamaza, ibyo namamaza byaba byemewe, bifitiye ibyangombwa byemewe? Ibyo namamaza koko bifite ubuziranenge?'" Kuko ingaruka bigira ntabwo wamenya uwo zizageraho, ndetse no ku mwana wawe n'umuturanyi wawe n'umuvandimwe n'umugabo wawe, nawe bishobora kumugiraho ingaruka kandi ubyamamaza. Muzi ko hari benshi bamamaza. Usibye rero kuri ibyo, banyereza imisoro, bagatwara amafaranga menshi, ndetse bagatuma na ba bandi bafite inganda zikora neza business yabo ipfa, bangiza business z'abantu. Ubwo rero tukagira ngo ubwo butumwa mubugeze ku bantu. Ikindi gikomeye, abantu bashishoze, abantu bagira ubushishozi, bajye babanza bitonde barebe ko biriya bintu byujuje ubuziranenge koko. Ubutumwa rero bundi ni ku bacuruzi, abacuruzi bihisha mu mutaka w'ubucuruzi. Mwabonye nk'uriya mugabo ufite uruganda rw'inzoga z'urwagwa, ariko urengaho akajya kugura ziriya timbre z'umusoro akazigurisha abantu bakora ibintu bitujuje ubuziranenge. Ubwo ni ubugizi bwa nabi. Ubundi butumwa dutanga ni ukuri, turasaba abayobozi b'inzego z'ibanze, abayobozi b'inzego z'ibanze nibahaguruke, ba mudugudu, ba mutwarasibo. Mubonye ko mu bafashwe harimo umutwarasibo. Biteye isoni kuba umuyobozi ashobora kugaragara mu bikorwa nk'ibi ngibi bibangamira ubuzima bw'Abanyarwanda, ngo kubera ko ngo akodesha inzu cyangwa se amafaranga bamuhaye. Mwumvise terme bakoresha hariya tuganira, bavuga ko ngo babatamika. Umuyobozi w'inzego z'ibanze batamika, bakagutamika ukemera ko uburozi nk'ubu ngubu bujya mu Banyarwanda, ntabwo ari wo muyobozi ukenewe muri iki gihugu. Abaturage nabo dufatanye dutange amakuru, kuko ibi byose bibera muri quartier tubamo, duturamo. Ntabwo ari ahantu mu ishyamba hataba abantu, ni muri karitsiye dutuyemo. Mubonye ahangaha navuze umudugudu hariya bafatiwe, ni muri karitsiye ituwe irimo abantu, ugenda usesera. Hanyuma twebwe dukora iperereza ukiri no hanze y'igipangu, izi za alcool zarakunukiraga. Ukibaza rero, abantu batuye aho ngaho bo ntibanukira, ntibagire amatsiko yo kumenya ibikorerwamo? Tureke guhishira abanyabyaha, kuko uhishira umunyabyaha bikagenda gute murabizi. Umuyobozi rero nka Uwimana Claudette Mutwara Sibo ni uwo kugaba uhishira ibikorwa nk'ibi ngibi. Murakoze, sinzi niba hari ibibazo mufite. Kwa Jean Paul Turatsinze, baturutse muri RBA. Enda ntabwo mwatubwiye igihe mwabafatiye. Ese mu iperereza mwakoze, bari bamaze kuko bari bamaze igihe kingana gite bakora ibi ngibi? Kuko twumvise ibinyabutabire birimo, birashoboka ko hari n'abapfuye bazize izi nzoga. Bari bamaze igihe kingana gite bakora? Ese mwarapereje musanga nta bashobora kuba barazinyoye bikabagiraho ingaruka? Ibyo ni byo bibazo byanjye. Batubwiye ko bamaze gufatwa, batubwiye ko bari bamaze amezi 5 babikora, ariko ibyo nabyo biracyakorwaho iperereza. Urumva, iyo yivugira aba yivugira yiganisha heza. Imyaka 5 rero, nako amezi 5 akora, niko bavuze. Biracyakorwaho iperereza, ntabwo twakwizera ko ari byo, ariko biracyakorwaho iperereza. Ikindi, kuba wenda hari abazinyoye, ubwo ngubwo ibyo ngibyo ntabwo sinzi ko byakorohera abagenzacyaha kuvuga ngo ninde wayinyoye. Ariko kugeza ubu ngubu, ngira ngo amakuru ari hanze ni uko ntawe biragiraho ingaruka. Ntabwo ari kimwe na ya case yigeze kuba mwigeze kumva. Ni muri urwo rwego rero tugira ngo tugumye dufatanye tubirwanye ntibigere kure. Bafashwe mu bihe bitandukanye by'ukwezi kwa 10. Ikibazo kijya guhura n'icya Turatsinze. Ndashaka kubaza niba ntaho mwamenye byarangujwe ku buryo byakurwa ku isoko utara. Aho ngaho niko kazi turi gukorana na Rwanda FDA, tubishaka muri za supermarket, ahantu hose, no muri quartier, no muri boutique, aho byaba biri hose, kugira ngo bigaruke byangizwe. Bigomba kugaruka bikangizwa. Ariko noneho urakoze cyane, aho ngaho turasaba n'abantu baduha amakuru niba hari aho babibona ibikorwa, ibinyobwa nka biriya bituje ubuziranenge, badutungira agatoki tuhagere. Yego, umuntu ubinywa cyangwa se ugiye kubigura, haba hari itandukaniro nibura ritoya bishobora kuba bifite ritandukanye n'ibisanzwe bya original? Nibyo twavuze ati hagomba kubaho ubushishozi, ukitonda. Icya mbere, usanga hari igiciro gitoya, babishyira ku giciro gitoya nyine cy'ikiranguzo kugira ngo ba-attractinge abaguzi. Ukumva ngo za Bon Seven ngo igura 500, igura, ukumva babihanantuye. Rero bantu banywera ku kiranguzo, rwose muhitondere, ko ku kiranguzo uwo muntu we aba yaranguye he? Iyo ni imwe mu kintu kigaragaza ko ibyo bintu bitujuje ubuziranenge. Ariko noneho mugatera intambwe, Rwanda FDA imiryango yaho irafunguye, abantu bagire n'amatsiko. Ushobora no kuyifata ku bw'amatsiko, ukakajyana agacupa nakaguza aha, ukabashyira bagapima, kuko ni urugamba rwa twese, tugomba gufatanya, kuko ntuzi ingaruka uwo bizagera. Bishobora kugera ku mwana wawe, kuri so, ku muvandimwe, ndetse no ku Munyarwanda uwo ari wese. Rero ntabwo twabyifuriza. Reka mbaze umuyobozi muri FDA. Hari abantu bashobora kubona iyi nkuru bagatangira gutinya ibi binyobwa kandi hari inganda zibikora neza. Nagira ngo nabo mutange ubutumwa kugira ngo hatagira umuntu ubona iyi nkuru agatangira gutinya kunywa Nobilis, cyangwa agatinya kandi ari akayoga kazima kamugwaga neza. Ego, igenda ndumva icyo kibazo ntabwo kigoye cyane. Reka tugurire muri ahantu hazwi. Reka mbabwire n'andi makuru wenda ashobora no gufasha n'Abanyarwanda. Buriya supermarket tuziha ibyangombwa, abaranguza tubaha ibyangombwa nk'uko tubiha inganda. Ese abantu bagiye bagurira muri ahantu twahera ibyangombwa, hari icyo byabatwara? Icyo gihe ni ukuvuga ngo na wa muntu umusupplyinga, umuhereza ibicuruzwa, byibuze ushobora no kumutracinga, ushobora no kumukurikirana ukamenya n'aho byaturutse. Ikindi, N'Abanyarwanda bamenye uburenganzira bwabo. Kubaza waguze igicuruzwa icyemeza ko yabikuye ahantu hizewe ni uburenganzira, ni uburenganzira. Ni ukuvuga ngo niba yabiguze kwa NBG, yakweretse EBM, ni urugero, ni akantu gato, yakweretse EBM ko byavuye ahantu hizewe kuri wa muntu ubikora, atari wa wundi wabyiganye. Ni utuntu nk'utwo, ariko reka dushyireho n'urundi rwego kuvuga ngo igihe ibyo byose utabiboneye amakuru, FDA irahari. Nimba unashaka rwose, nshobora kuza kubaha nimero mu gihe cyo gutambutsa inkuru, nkabaha nimero bazajya bacishaho ikintu cyose bagizeho impungenge, bumva bashaka kubaza amakuru muri FDA, tukabafasha.